Ya mambo vipi? Kamwe mu run up abwira ngo sindi atfel yumva rya idapimya foreign bisanzwe. Iyi ndirimbo cyangwa kugushimisha agwate imirongo y'ubwenge run up. Umutipe ararenze kabisa. Umva ikigoma wewesha yewe, umva icyo bita ikigoma ya umutipe ni wa danger kabisa, yagutamo imirongo ikurenge right. I don't need your motivation. Sikia. Zineza bamfera. Asaba mufera peti ntumukinishe. Banega iminsi nishakira cash, abandi niturije. Bamutega cash w'abandi yipoweye. Baniza amajiga kubera Imana sinaseba, sinaseba. Ah, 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 ah. Ntarirarenga, ntarirarenga, bazabyemera nibambona murarena. Ntarirarenga, ah, ntarirarenga, bazabyemera nibambona murarena. Inzira nshaka money nzagukura ibyapa mami naniniga yamagarika niriture two wambanira niyanigigapinga hani nkabyuka njya kwita kuri mami Monday to Sunday ndatigita baby gabanya gupanika. Buffalo, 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 eh, intoki nyinshi nka Buffalo. BMG is on fire, tuba tumeze sawa. Abashinga nka Maradona, baby kuyamanota. BMG is on fire, on fire. Ntarirarenga, ntarirarenga, bazabyemera nibambona murarena. Ntarirarenga, ah, ntarirarenga, bazabyemera nibambona murarena. Nshaka money nzagukura ibyapa mami naniniga yamagarika niriture two wambanira niyanigigapinga hani nkabyuka njya kwita kuri mami Monday to Sunday ndatigita baby gabanya gupanika. Mbega uburyohe, mbega uburyohe! Ntuzavuge ngo wariye umuceri utarariye umuceri wa Lucky Rice. Niba uzi ko utari umukiriya witwa Lucky Rice, uyemera ko atari kurya weho. Lucky Rice umwana arirya akamenya ubwenge, eh, eh, eh. Uri umubyeyi uhahira urugo, uri umukozi wo mu rugo utumwe guhaha, genda ubaza Lucky Rice, uyu muceri w'igitangaza. Mwibaza impamvu usohora akajwi kameze gutyo fresh, ni ukubera rya Lucky Rice. Nawe genda urye wumve urazana akajwi keza kabisa. Wera mu Rwanda, uri mu moko menshi cyane. Lucky Rice ni umuceri wa mbere mu Rwanda wemewe, ibindi ni ibipirate byo kubabeshya gusa. Umugufi, basmati ibereye ibirori na brown rice, tutibagiwe akawunga keza, ifu y'igikoma ya Finoli n'isukari ihendutse, byose byo mu Rwanda. Akarusho kandi Ushobora no guhamagara iyo nimero ubona kuri ekara yawe, wamara kuyihamagara bakakoherereza ibiro byose by'umuceri ushaka mu rugo iwawe, ukarenzaho inote y'1000 gusa, utiriwe uvunika ujya ku isoko. Ahira kuri www.luckyrice.com cyangwa mu maduka yacu akwegereye. Lucky, ibyiza bihebuje. Sasa rero kurya filime tugatangiye, hari abatwaye gutya amabuye, ndi kumubona mu kanwa ari bushishire. Yeah. Dore baratakana we, mamurwa murambikana, yewe yewe, abanyaswe baba bambye. Yeah. Babazirika ahangaha mu kantu kameze nk'akato, baza kubasunika, barabohereza. Yeah. Barabohereza, ni gutya mubibona. Dore izina rya filime, mama we, Fight Red Army, mu Rwanda ba Red Army, indwanyi zitukura. Yeah. Hano zirimo cekera, dore ibirindiro zarubatse we, bari gutunda amabuye, igisirikare bari kubaka bepoye ahangaha, bubaka ibirindiro, hazagira umwanzi bataka bamwereke. Dore hano sinzi n'ibira yo gucura, mama we, dore bari gukora ibibunda bya kirimbuzi, bazi kubisunika, barabaye ngo bishyize hamwe na kibananira, basunika intwaro bikoreye, dore icyo bitwa ibitwaro, baza kugitera ahangaha bipoweye ya. Amagambo make, ibikorwa byinshi. Dore ibitwaro bari gusunika, bari gucura. Ubu zino ni indwanyi z'umukara, ubwo z'umutuku barazitwereka ya, barasunika. Dore intwaro, dore baza gushyira mu gitwaro, ni urubunda runini, zaraje zigikora fresh, zipoye, ziragisudira, ziragifatisha, azagira ubatakazi mumene. Dore bikompora we, ni general ukize igikompora yeah. Baraza baragifata, bashyira mu sasu rwa mbere, begera inyuma, dore aza gukozaho, agiye gukorewe n'umunyotsi, dore bakozaho we, dore umuriro utangira kwinjira mu gacece, kubita bararekura, dore umukompo buryo uzamuka we, dore uritupa we, dore ingabo z'umutuku zirangaha, boko araturika we, mama we, ni gutya filime tuyitange, haturika, ingabo z'umutuku bazitamo ya, bazigira bakajorite, zirakomeza zipoweye, bamaze kuzishwenyera, urugamba rwatangiye, batanu kwikurira, bavunaguritse, barabashotoye, dore bishe benshi, baranashwenya hanini ibintu zubatse. Iza kureba muri jumelles, iza kureba umuntu batayemo, irebye, dore ibona urutware, ibona bari guserebura, abanyarwanda batayemo bamaze guserebura, sinzi ibintu bavuganye, ziripfubira nazo zirazamuka. For now, tend to the wounded, give medicine and bandage their injuries. Afande abasabye imiti n'amabande menshi ngo bite ku bakomeretse, urugamba rubaturikije rubishe, baza kubunga abaho n'ibihungabana ry'ibisasu, babashyiramo ibiti bya kirimbuzi, nako imiti ya kinyarwanda, bakajoriti, dore ngaba ya, ngo ati mwahora ngo ikina ngo icyaka kumena, bano barubaka bipoweye, barabashwenyeye, babasubije a 0. Take revenge on the Black Ants. Dukeneye kwihorera ku nshishiri z'umukara, bagiye kuzitamo nazo, oye oye ya, dore zirasunika cya gitwaro cyazo, ntabwo zizi ko bagiye kuza kuzitamo nazo, ziri mu mabenye, ntabwo zizi ibigiye kuba ya, zamura n'ibitwaro binini. Leader, Muyobozi. The cannon test fire was successful. Ndakeka imibiri yose imeze neza, mwayitunganyije. Prepare yourselves. We must go gather food. The colony is running low. Abakoroni mwese mujye gushaka ibiryo, mujye no guhinga. Dore we bagiye gushaka ikintu cyitwa ibiryo, niko komande batumye. Eya, nziza gushaka icyose cy'ikiryo. Collect food from here Eya, zipo we. and to the colony. Zaraje zipakira ubufuka bwinshi, zaraje zirapakira, zigiye gusubiraho n'ikiryo, nta nzara ziragira. Iya. Load the food. We are ready. Zirakomeza zikaba ziri gutura ko bahita zicaho we. Iya, dore ingabo z'umutuku zije kwataka. Mama we, agaruka yigura n'umunyutsi. Yumva ari cyari da following ibisanzwe. Dore bataka ingabo z'umukara zari zije gufata icyo kurya, zigira ubwoba, baraziretse ziratambuka, zitwaye ikiryo. Dore bagiye kwatakana. Ataki we, urugamba rurambakina we ku ngabo z'umutuku n'iz'umukara, babaka ibiryo, bamwe banafashwe. Azamura inkota ntiyavuga yewe. Now we will show you how you attacked us. Kano kanya njya kunyereka uburyo umutakitasi iya baruzana ngaha. Dore kureba. Attack you. You fired the cannon named Medieval Mwaturashe mukoreshe bya cannon sasa. at us. You caused us heavy losses. None mwatumye tubura imiti yacu yose, namwe mugomba kugira ibyo bihombo ya. Dore ikigabo kimwe inyuma namuye cya muwani. You attacked us. Now we are coming to your colony to show you. Uri umutakitasi, tugiye kwerekana ubukoroni ya. Barareba bose, iraza iricumukira, ijya gutanga amakuru, ibabwire ko bafatiye bagenzi babo. Iya, izi iri kwiruka ngo itafungura amarembo, ije gutanga order yuko babanyase. Iya. Leader, the red ants have stolen our food Ingabo z'umutuku zatwibiye ibiryo and are preparing to attack. Twitegure twatake. Iya. Prepare immediately. Itegura urugamba, abasirikare bagiye kwataka. Iya, dore sasa ibintu batangiye gukora, bagiye kwataka. Dore uburyo abasirikare bipambye, bazana bya cannon, batangiye kubizamura, bagiye gutama abagabo bibarenge. Iya, bagiye kubatama ati ngwinurore. Abasirikare icyo batorijwe kurwana. Dore general ahagaze hejuru ne mu gentleman bafite. Dore ingabo z'umutuku zaje. Mama we, dore zaje, urugamba rugiye kwambikwa ku masaha y'ihangu. Iya, dore ingabo z'umutuku zenye n'abacakara. Dore abafashwe ni benshi. Dore ingabo z'umutuku ni nyinshi. Mama we, dore n'iz'umukara ziri kureba. Dore ingabo zaje we, ni nyinshi.